Soni ufite? Mama nta myenda yakuguriye? Mana yanjye, umuhungu igihe aba yambara imyenda yanjye ntayo. Ariko ubwo ngubwo uvuga ngo nambara akajipo kawe, ariko ye, ubusa mwebwe hano twambariye amapantaro, ntabwo muba Aho se nyine wari wabona nambara ipantaro yawe? Eh, Wari ubwo wabona iki? nambara ipantaro Uzi yawe? ko nta soni ugira? Ejo bundi ntabwo nabonye uyikubisemo ugiye ngo muri korali ya mbere. Ntabwo nigeze nyikubitamo. Ere, ese wiriwe heda? Ninde se ubwo ibyo ngibyo uri kubibwira? Inde mungana nibyo nyine? Eh, Ahubwo gira vuba uzane ibiryo. Se ubundi watetse? Urashaka ibiryo? Shaka ibiryo nyine. Ese ndi nyoko? None utabizana se, ko mvuye hariya, ko nari nagiye hariya ku muhanda, nsize utetse ibiryo bibiri? Eh, nibyo nyine. Nibyo nyine. Kuba aho Babwira ngaho bikwizanira. Bizana, gira vuba. Urabona igihe aba yanyambariye imyenda, wagira ngo se bari kunyambara imyenda. Papa wiwe na mama batuguriye imyenda ingana, ariko ndebe igihe cyose aba yakoze. Ngwino. Ariko se nyine urabona igihe Arararararare, dore sha, ngwino. Ninde wabitesega? Ariko ye. Burya sinari nzi ko uzi ubwenge bwo Chaka guteka. Chakamera hano turi. Ihute uze turye bino bintu. Noneho nkubwira, gishiki cyanjye wejo teme mwe, ndagukunda ndagasa. Umva noneho ngo turi abakene, noneho nyo mama Noneho wabikuye he? Buretse maze nkubwire, mama yavuze ngo aka gatsima mukarya na mushiki wa somucana n'utu tuneke ureba hano. Si turi babiri? Urafata utunege tubiri, nanjye tubiri, hanyuma ariko utu ngutu urabizi ko turi abana b'abakene, fata gutya nyine, nanjye ndashyira hano noneho hanyuma arahira ko Ndabona bitukuye. Ewe, sha, Sha, tugose. umuntu wabitetse pe. Umva. Ararenze cyane. Ariko sha, mama aradukunda. Aradukunda cyane. Ariko uzibona ukuntu turusha abana b'abakire ubuzima? Turabarusha ahubwo, turabarusha rwose. Tamirire sha, ubwabo Reka ganyubugambo. twirire ahubwo. Ko shaho we. Bene ibiryo biryoshye, mwana we. Ariko bani mama azi guteka. Azi guteka rwose. Ariko ntabwo ari wabitetse, uzi ko niba ari ukubera inzara ndi wabitetse wagaca. Eh, burya uzi guteka, nuko biryoshye. Turaguha, ntabwo twakubyaye. Ntabwo twakubyaye sha. Meme, kuntu biryoshye mwana. Ariko rero maze nkubaze, ko nabonye uturuka ari uri kuza uri kumbwira ngo murakwambariye ngo ijipo, ngo imyenda ngo banguriye, ngo nayijyanye ngo hehe, burya ngo muri umogi? Mu rumogi nyine. Reka mbanze nkubwiye, twongere tugaruke. Njyewe watuma n'ibiryo watetse ntongera kubirya. Mama yakuguriye imyenda, uragenda wajya mu kabari, ukagenda wirirwa utoroma, baguha ikigori ukayitanga kuko Komeza nta kibazo uvuge. ufite. Komeza umuge, ndasanga mbimaze. Yewe, wasanga bimaze kandi ugasanga ndabwiriwe. Ariko nyine wisubireho. Ngo njye ngo mu rumogi wari urarunguriye se? Eh, aha ejo bundi ntibari bagushoreye? Si uko mama yaje agatanga amafaranga Ndamubwira ngo aze nkankuremo. Nuko yakugiriye impuhwe. Nibwo rero, ariko niba ari ukubera ngo dusigaye tumwe, dusigaye undusha umuntu, undusha umuntu. Ntawe ukurusha, ntawe ukurusha. Eh. Banafashe ibyanyu neza, bakaza. Banafashe ibyanjye neza, wabifashe se? Singiki sinjyambaye. Ibyo Wakinguye. nyine, ninde mungana se? Ntasa winduka. Urayambura. Atunga fata cyo kunduka. Nawe fata dusangire. Si wowe Wabyikoreye. wabitetse se? Si wowe wabitetse? Bijugunye. Ntabijugunye. Kanirire umuneke. Ugura Ngewe hasi. ibiryo ngewe watetse, ngewe wirirwa umvugiraho. Urambambata, urumva aka kajiji ukuntu kari kumbambata. Akajiji se ninde mungana? Fata umuneke ujya urakubanya. Egerayo umuneke se, ni wowe undindira kungaburira? Wawihoreye. Wahetse nyine, urabonera ibiryo byawe nibyo uri kuncunagurizaho, ari mama wabihashye, ngo ni uko wabitetse, ko utashyira hasi njye sinakubiteka. Ariko usiga mwumva barabyimbye, ikibere cyarabaye ikibere rero, urumva ukuntu kumbwiza inani na rimwe. Ntabyimba, ngomba kubyimba. Ntabyimbire ku bugari. Nibyo nyine, ariko urabona igihe Reka mbwirire. Burya da, ase kuri kuvanga umuneke n'ubugari bajya babisangiza? Ntihera kure. Birandeba nyine. Kandi ndagutamira. Utamica ndetse. Wowe. Inde mungana? Wowe. Inde? Abo si wowe, urabona tungana. Apu, egerayo. Nta fone, nta muganga. Egerayo, ibyo biryo byawe komeza ubirye, njye sinabona. Uragiye? Ndagiye, genda. Nubwo ntabwo nari guhaga. Apu, genda, genda. Reka ndagaserereje ngo nako yewe wewe biteze, wumva ari munange? Eh? Urumva ari munange? Cyane Ariko rwose. Wagarutse tukaganira, wa gicucu. Ariko se reka mbanze nkubwire, niba urongera kuntesha umutwe ndahita mpaguruka. Gutesha umutwe, ntagutesha umutwe, ntabwo uri mushiki wanjye. Nibyo nyine, ninde mungana se? Nubwo Nta n'umwe mungana. Nubwo nyine unduta, ariko ninde nyine uri kubibwira? Komeza Apfa. ubivuge. Ufata n'ibineke byanjye, ndagiye kugira ngo Fata n'amasorori ya nyoko nanjye. Nawe yafata. Akira nanjye, fifata. Urabona ukuntu ajugunyira. Fata n'ibintu byose. Ati ugende. Uragiye.